Hello, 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 friends and family. Nizere ko muri hose mumeze neza. N'umukobwa wanjye usaye dusemya Anistore. Nimbi mushyashya none ndakwinginze ngo kora subscribe ku ruhande ari hakazagera ugakande kugira ngo ninzajya na uploadinga video zajye ba mu bamere bayireba. Tudatinze rero mbaza ngo nabazaniye iki? Bazaniye amabara y'amashati agiye atandukanye y'ingenzi kuba uyafite. Ni ingenzi ko ufite no mabara y'aya mashati ngiye kukwereka. Ni ingenzi. Nimba utayafite, nimba warusanzwe ufitemo nk'atatu, ndakwinginze ngo abura ugende uyashake kugira ngo turusheho kuba abasirimu, turusheho gusobanukirwa iki ikintu kijyanye n'imyambarire. Tudatinze rero, ishati ya mbere ni ishati y'umukara. Ishati y'umukara ugomba kuba uyifite, kuko ishati y'umukara murabizi ko ijya ku bintu byinshi bitandukanye, byaba ari ibara rimwe, yaba n'ipantaro ifite amabara menshi. Iyo udafite ikintu ushyiraho ushyiraho ishati y'umukara biba birisaba cyane. Murabizi ko ishati y'umukara igendana n'ipantaro y'umweru. Murabizi ko ishati y'umukara igendana n'ipantaro ya beige. Murabizi ko ishati y'umukara igendana n'amabara agiye atandukanye, bracelet ikeye. Murabizi ko hajyaho n'ishati y'umukara. Ishati y'umukara rero ni ingenzi. Ishobora kuba itari muri notice ya sate, iri no mu notice isanzwe ya koto. Nta kibazo pe, ugomba kuba ufite ishati y'umukara, ni ingenzi. Niba udafite ishati y'umukara ugende uyigure. Iyindi shati rero ya kabiri ni ishati y'umweru. Ishati y'umweru ugomba kuba uyifite. Umweru w'amata. Ugomba kuba uyifite. Ishati y'umweru amaze ko ijya ku ipantaro y'umukara, ijya ku ipantaro ya bleu foncé, ijya ku ipantaro y'umuhondo. Umuhondo uyu nguyu utakeye cyane, ijya ku ipantaro y'icyatsi, icyatsi gikeye cyane. Ishati y'umweru nayo ni ingenzi kuba uyifite muri garderobe yawe cyangwa ahandi hantu ubika imyenda, kuko izanagufasha. Ushobora no kwambara ikote ry'umukara agashyiramo agashati k'umweru, nabyo biba bisaba cyane. Ishati y'umweru ni ngombwa kuba uyifite. Iyindi shati ugomba kuba ufite, ugomba kuba ufite ishati y'umuhondo. Umuhondo umeze gutya. Umuhondo umeze gutyo, usa gutyo. Ndaza kubereka undi muhondo ukuntu urabusa. Ishati y'umuhondo nayo izagufasha, kuko uyambara ku ipantaro y'ubururu, uyambara ku ipantaro y'umukara, uyambara ku ipantaro ya n'urugero ubururu bukeye bwa bleu bic nayo bijyaho. Nzajya mbahamo ama example nk'ishati y'umuhondo nayo urayikeneye cyane. Niba utayifite ujye kuyigura. Indi shati ukeneye ni ishati kamvere y'umuhondo, ni uyu muhondo ugiye gusa na orange. Uyu muhondo nawe urawukeneye cyane, kuko ujya ku ipantaro ya beige, ujya ku ipantaro y'umukara, ujya ku ipantaro mva. Niba umwe ushyiraho biba bisa neza cyane. Iyi shati nayo urayikeneye, igiye gusa nka orange, ariko atari orange neza, irimo agahondo, nayo urayikeneye. Kuza ano yigura uzajya uyambara ku bintu bitandukanye. Indi shati ukeneye ni ishati y'icyatsi. Icyatsi kimeze gutya. Ushobora kuba ukunda icyatsi, ariko ari ukunda icyatsi gikeye. Ishati nayo yagufasha. Ishati y'icyatsi simvuze ngo ugure nk'iyanjye. Oya, ishati y'icyatsi, icyatsi biterwa n'icyo ukunda, ariko ngiye nkunda icyatsi gisa gutya. Ushobora kuyishyira ku ipantaro y'icyatsi gipika, ushobora kuyambara ku ipantaro y'umukara, ushobora kuyambara ku ipantaro ya beige, nabyo bijyaho. N'ipantaro y'umweru nabyo bijyaho. Iyo umuntu udafite aya mashati rwose ndakwinginze ngo ujye kuyagura, kuko mu minsi iri imbere aya mashati tuzayakenera. Hari video nzakwereka y'uburyo wagenda uyambara ku mapantaro agiye atandukanye cyangwa ku majipo agiye atandukanye. Ikindi ukeneye ishati irimo amabara menshi, amabara byibuza. Ukeneye ishati irimo amabara byibuza atari ibara rimwe, ariyo iyi. Ngiye kwa ko nkunda umweru n'umukara, ni iyi ngiyi nyine mfite kwa ko harimo umweru n'umukara. Nawe ushobora kukunda andi mabara atari umweru n'umukara. Iyi yagufasha rero, yagufasha mu bintu bigiye bitandukanye, nk'ubu nko ku ipantaro y'umweru nashyiraho, ku ipantaro y'umukara nashyiraho, nayo yagufasha. Nyine ishati irimo amabara menshi nayo urayikeneye. Indi shati nibagiwe ni ishati ya rinye, nayo ugomba kuba uyifite. Ya shati birimo imirongo imanutse cyangwa itambitse, ishati ya rinye nayo ndaza kuyibashyirira hehe? Ndaza kubaha urugero, umugero ute muyirebe, nayo ugomba kuba uyifite. Indi shati ugomba kuba ufite, ugomba kuba ufite iyi shati. Urabona ko irimo ibibara byinshi cyane, ariko bitari umweru n'umukara.
harimo beige na bleu fonce nubi pana ya bleu fonce nashyiraho pana ya beige nashyiraho nabyo byagufasha indi shati ukeneye kugira ute ushobora ukeneye kugira ni shati ya beige urabona ko iyi shati ya beige iyi itandukanye n'uyu mweru uyu ni umweru iyi ni beige nabo nayo ugomba kwigira nimba ufite ipantaro y'umukara yakunaniye iyi pantaro ya shokora yakunaniye kuyambara beige wayashyiraho bigasa neza nimba ufite ipantaro y'umutuku w'amaraso yakunaniye kuyambara icyo ushyiraho washyiraho nimba ufite ipantaro ya rouge bordeaux nayo washyiraho ipantaro ya beige urayikeneye cyane nawe mu myenda yawe kugira ngo ibintu birusheho kugenda neza kugira ngo ibintu birusheho turusheho kwambara neza kandi ibintu bitubera tugerageze kwambara ibintu bitubera tugerageze kuba amasirimu tugerageze ntabwo ishati ntabwo uzahora wambaye ikote ntuzahora wambaye agasengeri ntuzahora wambaye agapira n'amashati urayikeneye mashezame ntabwo uzajya mu nama ngo watendinga inama wambaye agasengeri ntuzatendinga inama ngo uve kuwa mbere kugeza ku cyumweru wambara ikote uzajya unyuza wambaye n'amashati aya mashati rero y'amabara agiye atandukanye mberetse ni ay'ingenzi mugerageze muyagire mugerageze mugire ute muyaguri ndababwira mu hari umuntu ucuruza amashati meza mu mujyi wagenda ukayafata akaguha ishati nziza kandi kubereye ku giciro cyiza pe amashati adahenze kandi meza aya mashati yose ubona nambara aya mashati imapantaro yose ubona nambara amakanzu yose ubona nambara niwe ugira ute niwe uyama rero ndabinginze ngo munyandikire mu comment mumbaza muri description box harimo nimero z'uwo muntu wagenda akaguha kandi ndabizi ko muzagura neza pe agira ibintu byiza amapantaro amakanzu amakoboyi amakote amajipo kandi ku giciro cyiza rwose ndabizi ko mutazananirana rero ndabakunda cyane mukomeze munshyigikiye musharinga inshuti zanyu mwandika comment mumubwira ati tuzadukore kuri video ni dukeneye kwihugura kuri ibi n'ibi cyangwa dukeneye kumenya kuri ibi n'ibi mukande like ni kiganiro mwagikunze ndabakunda cyane rero bye bye.